meza bakagira gute abaza kuvuga ubusa bakaza bakavuga ubusa inkuru ikagenda igashuha inkuru ikagenda ikagera iwandabaga inkuru ikagenda ikaba ndende inkuru ikagenda ikaba ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe click Suku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus kwizo wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda abanyarwanda kazi banje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana nyagasani gukomeza kubana namwe. So majinga yangaya narimo natambuka ku rukuta rwa Twitter basigaye bita X nza kuwasanga inkuru y'umudamu bita Mutesi Scovia ndetse n'uwo bita Bishop Rugagi bwose mwokabyaramwe ibi ni ibintu majinga yangaya bari gutya ni mbiri urabizi wenda ni gihe ibintu bita nakomeye cyane ariko twebwe kwako dukoresha imbuga nkoranyambaga hari ukuntu babishashariza bikagenda bigafata indi sura abantu bakaza bakabishashariza bishakira views bakabikomeza bakagira gute abaza kuvuga ubusa bakaza bakavuga ubusa inkuru ikagenda igashuha inkuru ikagenda ikagera iwandabaga inkuru ikagenda ikaba ndende inkuru ikagenda ikaba ikaba nyine inkuru byatangiye bite rero reka manze wenda mumvishe uko Bishop Rugagi yavuze kugira ngo mubashe kuba mwamenya wenda ngo byatangiye bite nanyi ngenekeramo icyo bita ucambuzi umva kugira Rugagi umubaze urusengero rwa Rugagi afite inzu imuhanga sibyo ntago yandagaza mwene se ahubwo asanga mwene se bivuga ngo n'ubugingo buhoraho Mutesi nabwo afite kugeza umunsi azasanga nk'umutambyi akansaba imbabazi kugeza umunsi azatera intambwe akansaba imbabazi igihe cyose yes ngira ngo murabyumva icyo ni ikiganiro nabonye ahantu bakoreye kuwita kukitwa ikaze nicyo kiganiro bahakoreye barimo baravuga uburyo Mutesi Scovia yavuze ko Bishop Rugagi ahantu bita imuhanga ngo hafite etaje basengeramo ndetse ifatanye n'akabari n'amarogi ariko Bishop Rugagi aza kuza kubinyomoza aravuga ati mwokabyaramwe imuhanga ntaho ngira urusengero ahubwo ngende ufite mu ruhango inkuru reka menda menye icumbikiye muri ubwo buryo ari kungaruka wenda kubyagiye bivugwa n'abandi bantu bagenda bashyashariza bagenda babigarukaho bebwira Mutesi Scovia kuba yasubiza kuri ibyo bintu byavuzwe ndavuga ni nanjye ku mutima wenda icyo navuga nuko mbizi neza ko ikizabaho ni ikingiki Mutesi Scovia byanze bikunze agomba kuzagenda akajya gushaka amakuru ya nyayo yimbitse icyo kandi kizabaho nta nikosa ririmo ndetse uwitwa Bishop Rugagi majinga yangaya niba koko yarafite naho hantu ako kabari ndetse nayo maroji nawe afite ukundi kuntu azabigenza njyewe nigumiramo hagati ariko gusa ngatanga ubusesenguzi bwanjye cyangwa se icyo bita analyse zanjye kugira ngo mbashe kuba wenda nagira gute ntabogama cyangwa se wenda nanjye navuga ku byo ntafitiye ukuri muri ko so haje kuza rero umuntu w'inkonkobotsi agira icyo avugaho ni umugabo bita Oswaldo Swakim umwe mu bagabo ntemera cyane Oswaldo Swakim yavuze ngo kirero aba bakozi b'Imana se Imana yaratumye gushyira ibikangisho ku watanze igitekerezo cyangwa uwakoze isesengura runaka ubu buretse gato nkomeze aravuga ati ubu inzego zishinzwe kureberera ubwisanzure bw'itangazamakuru ntizikwiye kubahagurukira ibi se bavuga ngo basiba izina ry'umuntu mu gitabo cy'ubugingo byo byaba byifashe bite uwitwa Mutesi Scovia yaje arandika ati badakoze ibi nicyo cyari gutungurana pe naho ibikangisho kuri jye humura rwose empwe entre nta kindi kintu nakongeraho jyewe rwose gusa icyo nababwira cyo mwokabyaramwe abantu mukomeza kugenda mukora kuri no nkuru mukayikora mu buryo butandukanye mukanayikora no mu buryo buhabanyije n'uburyo mwabyumvise uwitwa Oswaldo Swakim yavuze atari ko inzego zishinzwe itangazamakuru kuki mutareba bino bintu ngo mugire gute hari ibintu bisigaye byaradutse ngo umuntu ngo araza mu gitondo ngakitereka ngakamena rokete ngakavuga guza ngaka mumena ibyo mumena ubundi izi nizo bita inkuru nini rero mu gihe urimo urayikora uba ugomba kureba ibyo uvuga ukagendera ku murongo gutyo na gute cyangwa se ukavuga n'inkuru wateguye ntago bapfa gusa kuvuga gutyo bahubagurika bameze nk'abashwanyagurika batazi ibyo bavuga mujye mugerageza gukora ingura ni nk'umuburo manimo nagenda ntanga kuri ibi byana byo kuri za YouTube nsigaye mbona ngo byitereka ngo bikarekura rokete
ntimwabonye cyakindi kindi cy'umutwe ngo rifata ku mavuta uko byagenze biriya rero nibyo bigomba guhita bibaho rugagi numwe mu bantu bahanga baba pastoro bashobora kuba bafite n'uburyo bikoreramo amafaranga yabo ibyo asubiza abazi uburyo bisubizamo kandi abazi n'impamvu bisubiza abamorogwa buryo so mugerageze rero mugerageze kwitondera mwene nk'iyi nkuru ni inama y'umuntu mba nitangira abashobora kuza bakavuga ngo Yesu kizwa mipango wenda yasazenya nangize gute kaba ari akantu gato cyane mba ninyurijemo kugira ngo just dukomeze tujyanirane tumeze neza ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Yesu kizwa mipango icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murorere